Mba ibyo nubwo sukurisi. Muri kumbe muhungu buryo arenzemo. Uyu muhungu ararenze. None hari ukuntu nka gutyo nshobora kuba nifite nk'umboyfriend utaba mu Rwanda. Nkaba numva ko umumagaye ari uwo mu Rwanda. Najya kuvuga ngahita mvuga muri mu Rwanda. None kuko nanjye nkubwira ati njyewe ndi hano mu Rwanda. N'ubundi urabona ko ari nimero yo mu Rwanda. Ngahita ngenda ahantu tu kumwe na boyfriend wawe. Niba atari ibanga boyfriend wawe yitwa. Yitwa Kevin man. Kevin ni wari mu Rwanda. Kandi uri kuvuga nawe ndabona. Ariko sha bira bintu birababaza this. Hello, hi beautiful people, mumeze mute? Nize ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana muri kwandi mudu nziza. My God, ege bintu ngiye kuvuga. Uzure ngiye kuvuga se. Ngo ndikubwira umusore wigize. Ndimo mudu nziza kabisa. So mwese murakaza neza mu muryango mugari Uwera Judy family. Niba ubwa mbere uje please nibagirwe gukora subscribe kandi ku bantu duhora tubana n'ukuri ndabashimira cyane. Imana ibahereze umugisha kubwo urukundo rwanyu bati imikorere iriho. Okay, noneho rero guys kirudagira ngo mbabwire ndabakunda cyane. Ahantu wakwambarira ni kwa Natasha restaurantiramo ni Emerald Villa restaurant. Video wareba ni Uwera Judy aho ngahura uzahagume. So nabo ndi ngenyine ndi kumwe n'umuntu. Uyu muntu rero turi kumwe guys ndajya mbasaba akantu kamwe mbere yuko kugira ngo bamurebe. mumbabarire please I beg you. Mwambare mukajya muri video mukayirangiza sibyo. Video kayine mukayirangiza. Okay, hari n'ukuntu wareba video telefone ukayishyira hariya video keep playing ukaza gusanga yarangiye. Ariko nyine akantu kukanda kuri video gahita uvaho. Please ibyo bintu ntabwo ari byiza. So ndi kumwe n'umuhungu mwiza. Oh my God, uyu musore mwese muramukunda. Hari n'abantu bagiye bamubaza bambwira ati wazatubabariye uyu muntu ukamutuzanira bamwita Dario Gasana. Afite content ishimishije. Video yiwe urayireba ukayirangiza ugahita ushyira indi ugahita ushyira indi ugashyira ugasanga burukeye biri kureba Gasana. Nibyo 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 kuba. Gasana turakwakiriye. Murakoze cyane kunyakira. Mm-hmm. Thank you so much. Mm-hmm. Hello guys. Hello. Hello, hi. Yo, what's poppin' Kigali? So we said draw bang after bang after bang. So today we are back and back with another video with another banger. Kwa Judy. Muri show yitwa? Ni show nu Uwera Judy family. Uwera Judy family. Thanks. Kutwakira man. Turishimye nago akubwira. It's a blessing. Hano ni mu rugo rero igihe cyose washaka waza. It's a blessing man. Tukabonye abantu benshi abakobwa neza. Man, it's so beautiful. Thank you. Murakoze cyane. So Gasana hano ni mu muryango mugari nabo bakwakire baguhe ikaze anytime wamva ushaka kudusura waza. Numvise uri kubwira abantu ngo bajye bareba video bazirangize. Nabibasabaga. Ese waba ubona utari mwiza mane ku buryo bakureba? Ngo babibone se sha. Guys, mujye muza mane murebe. Iyi video sayo kwinkoresha ni yange ariko nyinzongera nyirebe mane. Ariko ntabwo nzaba ndi kwireba. Uzaba uri gukora iki? Kureba wowe. Ariko urasa neza mane. Thank you so much kabisa. Urasa neza kabisa. Urakoze cyane. Umunyarwanda wuzuye. Murakoze cyane. Nese umunyarwanda wuzuye? Alright, ndi umunyarwanda mane. Navukiye mu Rwanda ariko papa na mama nago ni abanyarwanda ariko nago babaga hano mu Rwanda. Nabo ni abanyarwanda? Ya, ni abanyarwanda ariko bavuye muri Congo. Ya. Okay. Umeze neza? Meze neza cyane. Kamudu ni sawa. Ndimo neza. Urimo neza. Wowe se? Sha, nanjye ndashima Imana. Gusa ngiye uko nagutekerezaga nyine like n'ubwa mbere duhuye uko nakubonaga nyine like ku mbuga nkoranyambaga mana uri kutubwira ngo utambutse yereka harya umusore ugiye yereka aritambutse umusore ugiye yereka aritambutse mana ngiye nabona guri umuntu mukuru mana nge bona uri umuntu mukuru byadanga ariko byanuye kuvuga iki gasa ushatse kuvuga iki kiri gukura ntabwo uri mukuru uracyari gukura mana. Okay, ni byiza mana, ni byiza kabisa. Ibi bintu uzaba bitekereje gute mana ibyo gukora ibi bintu mana? Ibi bintu kubitekereza se icyo buriya kubatumira sha numvaga mbishaka nanabitekereje igihe kinini numvaga bishaka cyane numvaga bishaka cyane
ariko like sometimes ngatekereza ngavuga ibishobora kugorana kuko urumva hari ukuntu nyine umuntu usanga afite akazi kenshi nawe afite ibintu byo agomba gukemura kandi kandi kawe uri kumva noneho ngavuga rero biragoye gusa nyine ikintu ngushimira nanashimira imana nuko utangoye Ura sira yite. Ninde wakugora. Njye kubigusaba naravuga. Narabanje ndapfukamanda. Narabanje ndapfukamanda. Hello? Ugiye amagara byonyine. Nuko Imana iguhe umugisha. Allah bless you. Nanjye ndabakunda cyane. Yerekunda itambukije. Utambukije yereka. Yereka ryatambutse. Okay. None se nyine ni muri ubwo buryo. Gusa nyine nuko Imana nayise numva nkukunze. Hari ukuntu oya naragukundaga sibyo mane kubabarire mane naragukundaga ariko nyine hari gitumva nyine ibi bintu bikurenze ukavuga ati umuntu ntangoye namwe ngo mfite akazi kenshi nyine none hari no kuntu umuntu afite nakirya akabwira ati mfite utuntu twinshi muri ibitsi ariko nibyo mane gufasha ariko none ikintu cyantunguye kikanantangaza nuko nakwa approach inzoga tumbaza ngo wowe urabishaka ryari yangiye burano ba mu content creator wese wese man ibintu biravuna na byatse cyane rero iyo umuntu ansabye ngo dukorane you know nanjye mbaze imbaraga binsaba kugira ngo like mbone abantu mbone ibiki rero na mpamvu man yo kwikomeza man ngo iki ngiki rekereke yapa no gasana mwese muramuzi simubuzi content akore simuzizi hari ukuntu ahamagara nk'umuntu ukumva ngakuntu twakoranye agahita mbwa Judy ufite hari ukuntu noneho ubundi se buri abantu muganira barakwa approaching sibyo ya ariko nawe hari wo approaching aho na approaching akenshi nko kwakunda imba nagiye wenda nka nasotse rumba nagiye wenda nk'ahantu nyine abantu basanzwe basokiye aho ngaho nkababwira you know muri ibi nibi ngibi byaba byiza dukoranye nyine ariko akenshi na ama public interview mashaka kuba nyine ni ibintu bisanzwe no buzima busanzwe nyine tu iyo ndi kugenda mu muhanda na approaching abantu ariko akenshi loyalty test ubwo ngiye mu nifite content ebyiri nifite loyalty test nkagira na public interview public interview urumva nyine ni public tuni ku muhanda njye ku muhanda nka approaching ni njye approaching ugahura n'umushinwa ugahita umbwira ati tubwire ikintu kimwe loyalty test bisaba ko akenshi uramubwira ati njye na boyfriend cyangwa girlfriend wanjye bimeze gutya na gutya nakuntu wanciri impaka tugaca kavuye mu rukundo rwanjye ngahita umbwira okay Let's go. Kaducakavuye. Mugahita mucakavuye. Ngenda tubikora abagwani kabisa. Nge bira bintu byanteye ubwoba. Gute. Gute. Ufite aba girlfriend bangaye. Nese. Aba boyfriend bangaye. Aba boyfriend cyangwa ufite aba girlfriend. Icyo kibazo kirakomeye. Ikibazo kiroroshye cyane. Subiza. Sha, mfite aba girlfriend n'aba boyfriend bose ndabafite. Okay. Ufite nyine like boyfriend imana pano kuvuga nyine like boyfriend nyine like umuhungu mukunda ufite bangaye ufite umuhungu mukunda na bangaye okay ubundi boyfriend bivuze inshuti y'umuhungu yeah kandi mfite inshuti nyinshi pe mfite ako ishaka kunyobya mana ufite umukunzi okay ikintu ushaka kumbaza nacyo mbere ushaka kundwiza ufite umukunzi oya ufite bangaye ubu ngubu ntawe ngo bunawe eh sakwiya kanyana imbere y'abaganda sakwiya kanyana isa undi wangira uwe nakubwiye gasa undi umve umako umve nakubwiye urumva ufite boyfriend man njye ba proud ye man njye bira bintu mbavuga ati no guca kavyo no kugira nubwo kenshi mba mbikora muri nyina kenshi nishinyi uwe nafite courage ariko man bira bintu it's a real man urumva bira bintu kugira mana urabona nyine uracyari kobwa muto mwizi uri kubyiruka fresh you know nimba ufite boyfriend gira boyfriend umwe umukunde we proud ya man ariko nibyo buriya ngiye sinzi abantu banzi barabizi abaye bakuzi none se oya reka nkubwire gasa erega abantu mwiganye abaturanyi urumva ndetse ni wanyi baba bakuzi none abantu bakurebera whatsapp status urabona ko upostinga sibyo so ngiye rero nkunza umuntu like iyo turi kudatinga ntabwo njya nanagushyira kuri profile kugira ngo wereke uburyo nasaze uramupostinga
Unaro mushiti wanjye njya mbona nyine like njyewe burangira ntago nkunda kureba ama status menshi ariko nyine ngira abantu nkunda kurebera status nyine mvuga ati umuntu koko aranshimisha nk'uyu munsi ajya postinga nyine umukunzi akambwira ati thank you so much wankoreye ibintu byinshi nyine ibintu byose byiza akabimuvuga ejo kajya kubona a postinga oya isa postinga nyine same wa undi na ya foto agahita avuga ngo ariko ngo abahungu ngo ni babi ngo imana manange imana ikamuvuga nabi ugatekereza imana umuntu amuvuga neza uno munsi ejo bigenze gute nibwo buzima nyine ubwo buzima nawe ngo nakumbishe rero iyo umuhungu akubabaje ntihari oya nge nagarukomeze okay iyo dukundana ndagupostinga iyo nkukunda abantu banje barabyumva kuko niwe nkunda kuvuga cyane mu rugo ujya kumva nge nyine uri mu mutwe tu niwe topic iri mu mutwe ubundi baravuga ngo when you are on top you become the topic nuvuga ngo muri njye uri topic nkumva urya nahengaga ariko urambwiye ngo uri single ntabwo uri kudating se oya single serious Singo serious kabisa ndago abirakariramo amantu kineye umuntu mani urabona ibi bintu ukora mani utagona ne mani ukineye mani umuhungu none se tujye kubana buriye uzi nge nawe tugenda oya ndavuga ngo umuntu tujye kubana umuntu tujye gukundana tujye kubana oya haracyari kare mukaganira you know mani bari fresh ariko biba ari fresh gusa kenshi yo niwe nkunda sauna cyangwa tahankoga amazi akonje ubundi bigashira nganayanywa umva nuko biba bibyimereye none se ubifata ute nk'ihostinze nk'umukobwa akaza muri ubwo buryo ndangubwiye ko nkundamo umuntu naramuhenga mihandi nyine mbo numva narasaze nk'umukobwa umutipe agahita amubwira ati wapi turi inshuti bisanzwe agahita arira ubimanajinga gute nyine mani biba bigoye akenshi like abantu bakora loyalty test man umuntu ntagafata umwanzuro wo kuvuga ngo agiye kureba gasana amuhamagare boyfriend we cyangwa girlfriend we nyine n'ubundi abamukeka tu urumva n'ubundi abamukeka nyine abashaka like gukonfirming so rero iyo bigenze gutyo akenshi n'ubundi niko bigenda kuko n'ubundi byo bari gukeka buri ikintu cyagwase ku mutima n'ubundi ukuri ukuza ahubwo ubushaka kuvuga ati n'undebe gasana tumenye wagwane urumva nyine ukuntu mbihandoringa mana bahoza kugira ati no nonge mbe mbabwira ati humura mani ndagushakira undi mushere ndagushakira undi mushere mbuki mbabwira ati humura mani mushere uramubona ati ndagushakira nimba nawe ufite nawe mugushakira ariko ni ukuvuga ngo gasana ninuza ni harya ngo ngiye kubivuga gute we ewe si uko cyo bigiye we oya muhuza we mbuki ndabyibagiwe we ndabyibagiwe birambabaje sha ibikisi gasana harya nuza ni ntabwo ni wowe ni gutume nuza mani nuza harya bari abantu bagira ni bande we bari abantu barangira amazu mu komisiyoneri gasana ni umukomisiyoneri w'iki w'abashiri abakomisiyoneri se kuba bagamije inyungu kuko ugenda nimba ari inzu oya buriya uzi umukomisiyoneri se ngewe kubera agahinda mba mbona wagize ndakubwira ati calm down man n'iby'isi birashira n'iby'isi birashira gasana rero niba uri kutureba ukaba ufite umukunzi wawe uri gukeka muri ino minsi gasana ni ukumwandikira agaca akavuye mu rukundo rwawe nicyo kintu akora niwo muhamagaro imana yamuhamagariye aca akavuye mu nkundo zirimo akavuye ugasanga utangiye kumbekera mu muhamagaro wanjye ku isi mani ni ukugira kuramya imana no kuyikorera ukanaca akavuye mu nkundo ariko icyo kintu ni igitekerezo cyiza njye nakunze content yawe kuko dukomeje gusukura umujyi gucaka we no right now ntabwo tukiri gusukura umujyi ubundi natangiye mvuga ngo ni ugusukura umujyi ariko right now bimaze kuba international cause mfite nsigaye nkora nyine like loyalty test n'abantu bari abroad kanyandikira akambwira rero mfite boyfriend uri mu rwanda cyangwa girlfriend uri mu rwanda ashaka kumuhamagara twumve nyine ukuntu bimeze tuti ariko n'ubwo urumva ntabwo bikiri gusukura umujyi ni ugusukura isi muri kumva umuhungu uburyo arenzemo uyu muhungu ararenze noneho hari ukuntu nka gutyo nshobora kuba nifite nk'umu boyfriend utaba mu rwanda
nkaba numva ko umpamagaye ari uwo mu Rwanda najya kuvuga ngahita mvuga muri mu Rwanda none kuko nanjye nkubwira ati njyewe ndi hano mu Rwanda n'ubundi wabona ko ari nimero yo mu Rwanda ati ngenda ahantu tu kumwe na boyfriend wawe niba atari ibanga boyfriend wawe yitwa yitwa Kevin man Kevin niba ari mu Rwanda kandi uri kuvuga nawe ndamubwira ariko sha biriya bintu birababaza dise nkubise mana umutipe mwene muraburije mani arankubita ariko nafashe video nza ya prod ubagushyize hanze niba uri kutureba rero ariko nge biriya bintu narabikunze kuko urumva bituma umuntu ugiye gutendeka avuga se umuntu tugiye gukundana ntago nakuranye nawe cyangwa se erega umuntu abari namuga ari mwana nakurana kandi ufite ibintu by'utazi byinshi nk'uyu muntu agiye akamumagara agasanga mfite undi bigatuma nubwo wenda undi muntu ajya kumuteta kugira ngo wenda abakunde muri mwembi ahakanira umwe agakunda undi mani ibintu byo guca kavuye muri iyi si rwose mba ntabwo bikiri mu mujyi ngiye content yari agusubira ryari njyewe se njyewe ninshaka umukunzi nzamuhamagara umukunzi niwo mwishakira ntabwo we bagushaka oya urumva rega turashakana murashakana ugeze kuri kangahe ku ijana uri gushaka umukunzi ubu ngubu ntabwo ndi kugira turabwiye ko ndi single serious ubu urumva nta mukunzi ushaka nyine urumva nyine wihagije nyine muri make uzi impamvu se uravuze ngo abahungu bagutera ikintu naje oya ntagari kuvuga ngo bagutera umwanya ahubwo njye nibwo nkisoza kwiga nibwo ugisoza noneho nyine muri ubwo buryo kuvuga ngo nibwo nkisoza kwiga urangije ryari uyu mwaka ushize nibwo arangije uri kumva noneho nyine urumva hari ukuntu umuntu afite utuntu twinshoreza kenshi umuntu yakiga afite n'ibintu akora umwanya uba mutoya none hari igihe uba ugisoza bikaba byinshi kubera ko nkanjye nyina muvi kwa mbere no kuwa kabiri ndagenda ngataha nijoro kwa gatatu no kuwa kane mba ndi hano ubanza wumve nkataha nijoro kwa gatanu nkora papa Judy naha nijoro kwa gatandatu akenshi mba nasuye biriya bigo byose namamariza nibwo bagera kwa gatandatu nkareba niba hari n'ikintu cyahindutse uri kumva nk'abantu b'imyenda nk'abantu b'ibiryo n'ibindi bigiye bitandukanye noneho ku cyumweru akenshi ntagiye gusenga nanjye niha umwanya nkaruhuka urumva nshobora gukundana n'uwo muntu kandi nanamukunda by'ukuri gusa ugasanga we ari kubibabariramo kubera time ntoya ariko buriya ntabwo umuntu ukunda ntabwo yamuburira umwanya my guy ntukabeshye umuntu ukunda ntabwo yamuburira umwanya ubwo ntabwo uwo umukunda ngo ndabeshye icyo twakivuye none se reka nkubwire banza wumve nkusobanure abantu bataza kuvuga ngo ndi n'umwana mubi uri kumva niba nje hano nkaba ndi butahe saa mbiri za nijoro kuwa mbere no kuwa kabiri ndi butahe saa mbiri noneho kuwa gatanu ubwo indi gushutinga papa Judy biragoye hari n'igihe naha saa tatu papa Judy man iriya content man ni ibintu byose merci hari ukuntu noneho wigira gutya nimba wigira gute harya gira gute funny face umaze ya boro ni wowe ngoma papa Judy burarankoma iriya boro ni nziza man wazanye igitekerezo wagikuye man igitekerezo cya papa Judy mbo ngiye nkunda kureba imirari ntabwo nyine ariko urabyaje noneho twari turi gukora ntangiye gukora content umuntu dukorana na mwanga ariko Judy ngo uzi ko ufite indi mpano utazi koko nyine ubundi ngiye biragoye ko twari turi kumwe ngo ube bodi cyangwa se usange uratuje hari nk'utuntu nikora tu na gute twerekanye hari utuntu njye nikora muri shuti nyine twukora igihe ugasanga nk'umuntu ari kuboha cyangwa se wenda abantu kenshi duhurira kuri seti hagiye umuntu asanga afite ubuzima bwe busanzwe yifitemo siteresi so ukavuga ati niba ntari kuri kamera uyu muntu akaba afite utuntu tw'utubazo tumwe n'utundi muri ubwo buryo nyine ugasanga umuntu arishimye umuteye sitori muraganiriye uramuganirije birashize noneho tugiye gushutinga papa Judy igitekerezo cyane ubundi ntabwo nagiye gukora mvuga ngo ngiye gukora papa Judy ngera ngiye gukora mvuga ngo ngiye gukora content itazangora sibyo kandi iyo content ngiye gukora waka mu Rwanda abantu benshi bakora muvi ariko ngiye nashaka gukora ya content idahari mu Rwanda uri kumva noneho kuvuga ngo ya content itari mu Rwanda ikintu cyiza noneho umuntu twari gukora narambwira ngo akora Judy ubundi iyo mpano yawe twatuntu ujye wikora hano uretse tukadukoresha muri papa Judy kuko numva papa Judy yari kuza asa na Judy agasa na mama Judy ariko mama Judy ukaba yambaye ibitenge ntabwo yasa na Judy cyane kuko Judy aba ari umwana uri kumva noneho papa Judy ni muri ubwo buryo nahise ngira gute muhereza amaso ameze kuriya ameze gutya ameze uku nguku areba iburyo n'ibumoso jojo bite
waciye muri Salariko. Wabonye Jojo. Jojo arahageze. Ako yambaye neza, sibyo? Noneho nyine ubwo ngubwo ni muri ubwo buryo nyine nazanye mu Papa Judy. Mbonye abantu batangiye gutera comment, Papa Judy, Papa Judy, mpita mbyita Papa Judy. Ndavuga ati hahiye, nanumuze na kimenye tito nyine like. Nawe akora tubora nka turiya mani, tuba turi fani ukuntu, tuba tumeze fresh cyane. Na tito kabisa akora turiya tubora. Ariko tito waranyica, mana we, abantu bashaka tito mubyandike muri comment. Kimenye! Mani kimenye aransetsa, nkavuga se. Yigira umugore akigira papa ahita agera hagiye buri munsi. Nuko rero mbwira umuntu wagwaye igitekerezo. Igitekerezo? Bo, ubundi muri ubu buzima habamo ups and downs. Sibyo? Nkuko nawe nyine wakoze reality testing mugahita ushyiramo iriya yindi. Mana, ahubwo abantu benshi barabyitiranye. Natangiye nkora public interview. Usko reality test n'amezi atatu ashize nzitangiye. Atakoraga mu public interview content in a street chill genda kumanda nyine nkabaza abantu ibibazo you know ko bazati ni iki kizamuka kikanamanuka kitabwe ni iki kizamuka kikanamanuka kitabwe what's that bro je timing okay dokumenta ni iki kizamuka kikanamanuka kitavuye aho kiri ubwo bwenge ni bwinshi ku muntu areka the timing demand Yanga kubaza ngo iki kintu kitangizwe n'inyuguti ya E. Buri mukobwa wese afite kandi anagikoresha kugira ngo abone ibyo ashaka byose. What's that? Ya. Inyuguti ya E. E. E ashad gasa warangirite pe. Yewe. Bale kubabarira ahubwo. Ahubwo kukiwangirite kiri umwana. Kukiwangirite kiri umwana. Ijisho ijisho ubana gukora utari kubona ijisho rirabona let me know the answer down there in a comment section niba tubwire wagwanye ni igiki gitangizwa n'inyuguti ya i gitangizwa n'inyuguti ya i uragifite okay reka tureke kuvuga iki ni iki kintu ufite gitangizwa n'inyuguti ya i sibyo kandi uragikoresha kugira ngo wende ubyushaka byose wowe ye i wowe era jo Ikiganza. Ikiganza si ugikoresha kugira ngo ubone. Ibi nagikoresheje mfashe no mikoro, mukanya nagikoresha ntiri ra baga nahe. Ikiganza. Ngo agikoresheje ufata iki? None se ino si mikoro? Ngiye gukoresha kino kiganza nze mite mfata mikoro. Kugira ngo nice ndi ko mfata bende no kukureba. Ntago ari byo. Ni kihe? Ni kihe? Reka abantu batubwire muri comment section. Okay. Ya, nibyo byiza. Ariko ntabwo ari ikiganza ikiganza tugikoresha kugira ngo ubone like everything yee nese udafite ikiganza wafata iyo mikoro ufite ese kubona no gufata bihuriye ubwo ni ijisho ijisho rirabona kubona in terms man ntabwo ndi kuvuga kubona you know kubona like nyine just seeing kubona nyine like ikeneye nk'ikintu niba tubwire muri None se gasana. Ubundi bwo bitekereje gute? Aho bitekereje gute? Ibiki? Ira content ukora. Yeah, actually narabikundaga ama public interviews ahana tarari ni mu Rwanda gusa ariko nyine like kwisi hose ama public interview arahaba. So rero mu Rwanda nyine naravuze why not na trying ibintu nanabikoze biba ntago nyine navuga ngo ni ariko nyine byabaye success. Successful kabisa abantu batangira kubyumva nyine gakeye gake mana. Yeah. Wow. No kuri crash. Crash ntuzaribireke. Akenshi hari igihe umuntu aza muri ibi bintu. Kamaramo igihe gito agahita bivamo. Igihe gito kingana gute? Ntabwo naguhereza
deadline. Ariko nyine abantu benshi bara. Ariko ngiye mazamo n'igihe gito mugani wa like ejo bundi nibwo nuje umwaka muri uko kwa 9. Maze nkora content. Wow. 1 year kabisa. Harya ufite WhatsApp bangahe? Actually YouTube nyitangiye nyine nabwo nyitangira. I have almost 24. Oh my god. Ashize amezi atatu. Yeah. Instagram nyine n'imaze umwaka afite ibihumbi ijana nago birarenga. Ako mani kongzi kabisa. Shaka mso. Kumbani kukua kutu kwa kutu kwa yiwe. Yiwe. Nako wa mingora. Zuki umbe jana. Uimuruta nje kuntere reza ya ansu ya koko. Uuni inji wezi za ajenda kute. Eh? Actually mani jenda nago kunda rikaru. Kasana. Mrakose chaadi. Biragoye ko umuntu yakubwira akagukunda. Ugomba kumushimira. Okay, namwe murakoze gushima. Noneho Gasana yitwa Dario Gasana kuri YouTube channel yiwe. Niba utari umuzi ari ubwambere uje ari ubwambere umubonye uhita ugenda kuri YouTube wandikemo Dario Gasana. Ndibona Like Instagram, the Rio Gasana, TikTok, the Rio Gasana, YouTube, the Rio Gasana. Nibyo ngibyo. Noneho na nuzana link iwe ya video ruka gushyiraho uraza kwibona muri comment. Uhita uyikandaho ugende umurebe. Tumusupporting. Nubwo wenda natwe tu mumpindurira ubuzima mama. Okay, ntago ari benshi kuko njye nubwo tujya kuzumba 14. Ariko ndakeka hari ikintu uri buhakure. Abantu nyine baraza uzabafana ufite mana. Ariko mana no kuri ufite. Nakuze family ufite. Mana urarinze mana. Ni umuryango mugari. Tuvugana uziko narangaye. Warangaye. Kufiga sawa bayute. Uzanga narangajwe n'iki reke kumbaza. Warangajwe n'iki? Nubwiza bwawe. Murakoze cyane. My God. Actually, nakunze show ya Imana. Nziza umuntu arirekura ntago umuntu we yaje ngo tujye ngo kuganira ngo kuri ibi uraza tugatera story ukisanzura ukavuga ibyo ushatse biki byose. Feel free. Mfite aba ex bangaye, mfite aba ex babiri. Mfite aba ex babiri. Ni iki kintu cyo kumbura kuri ex wawe? Ukavuga man, these things man. Ex wanjye nimukumbura byatari. What's that? Umwe cyangwa bose? Okay. Katuvuga umwe muri bo. Okay. Umwe muri bo yarari hambo. Akunda gusenga aca bugufi. Yeah. Ibyo bintu nibyo umukumburaho se? Nakubwiye ikintu umukumburaho mana. Kuba uri kumbwira karakta se. Nakubajije ibintu umukumburaho. Ex wanjye yarambwiye. Bo, yari yaje mu rugo. Ako ntabwo yinjiye. Uri kumva? Yari yaje mu rugo ariko ntabwo yinjiye. Kubera icyo tinjiye. Noneho nyine yarambwiye yaravuye muri siporo. Yaravuye muri siporo. Yeah. Yaravuye muri siporo ubwo mvuze umwe aza mu rugamba ngo sohoka unsuhuze kuba ari uhisemo kuvuga. Oya, nundi arahari ariko nyine gusa umbwiye ngo umwe se cyangwa se buri bose ndabavuga sibyo? Bose ndabavuga kimwe kimwe gusa nyine ubu ngubu ararenze. Ubu ngubu noneho yaraje ari kumva. Ubu ushobora urenze. Oya, bose bararenze. Ako we noneho, my God. Yaraje arandeba sibyo? Ndamuherekeza nyine bisanzwe turi kugenda kuba uri kugenda gakeye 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 nyine yarasengaga kandi nyine nubahaga Imana tu ariko nyine ikintu kirenze yarambwiye ngo tuzasomana twakoze ubukwe. Mbega umwexi n'icyo kintu nicyo cyakumbuye ko muzasomana mwakoze. Oya. Agoma icyo cyo karankomye impamvu
Nsiri nabahungu bangaye bateye gutyo. Eh turare ariko turi benshi. Ni bake ya pe. Noneho muri iki gihe biragoye. Nge mvugisha ukuri. Bato cyari kunyumva neza. Eh. Ariko turahari nyine. Noneho nyine eh bro. Mu ex yararenze. Ari subwo bakwibuzaba. Ubukwe subuzaba we. Yewe yaranyanze. Nurasomana kuva hapfuka. Gusomana. Biterwa muri library usanga umuntu mugasomana igitabo. Urankanje nkunda gusoma cyane. Ya. Rero kenshi muri n'abantu turasomana. Tugasomana ibitabo ya. Anje turasomana. Nawe ugisoma ibitabo. Ugahora n'abantu nk'ahantu mugasomana igitabo. Mugasomana. Ndagusoma inkuru z'urukundo. Yego, nanjye izo nkuru nkunda kuzumva cyane. No kubisoma ibitabo amasto ibintu nk'ibyo ngibyo. Inkuru z'urukundo ziraryoha by the way. Urukundo ni rwiza. None se gasa. Turi urubyiruko. Aka kazi sinzi ukuntu ngatekereje. Turi urubyiruko, si byo? Ndumva utanduta cyane. Kubera iki sana kuruta cyane. Yesu ufite umugore. Yesu ufite umugabo. Yesu ufite umugore. Ikigero cyerekana umuntu ko ari mukuru no kuba afite umugore. Ibyo ngibyo byita umugabo. Umugabo. Ngo babyita? Babyita ute? Nataka ngo zishyaka nagiye gukora. Ariko ari abantu mani batoba bumvishe neza nanjye ndimo ngo babyita ute? Babyita kubuga. Mani uri na mukuru. Kubuza ibyo. Babyita kubuga. Uri kumva. Ok, ngambwira nta kibazo. Iyi generasiyo yacu ibona gute? Ugende noneho ndashaka ko nsubiza ugendeye kuri iriya content yawe. Content yanjye like our generation nyine man sinavuga ngo wenda nta rukundo rukibaho urukundo ruhari kandi cyane ntabwo urukundo rwigeze rubura ku isi but nowadays nyine usanga urubyiruko nyine their purpose ntabwo bafite nyine urukundo rwabo nta purpose rufite ahubwo bari nyine like no kwishimisha tu n'icyo ngicyo navuga n'icyo kintu nabonye niyo mpamvu ubusanga kuba njye nawe like twakundana ariko nta ntego dufite bidakwiye ko njyewe n'undi mukobwa tukakongera kubera ko nyine like no kwishimisha nuko ngo ko nakubwira nyine our generation man na rukundo ruhari sad generation with twaribabariye with happy pictures turi generation yababaye yakomeretse ariko amafoto ukabona twasetse ni nk'iyihe nama wagira urubyiruko nama y'iki nama y'umunsi ejo Kadafi yarambwiye ngo ngore ngo uyu munsi wakwigwa gusigira ihe somo aravuga ngo ngo isomo uyu munsi ansigiye ni uko izuba rishobora kuba ryirereri kuva nijoro imvura izuba riri kuva nijoro imvura ikagwa ngo we nyine ni iyihe nama nyine wagira nk'urubyiruko ukurikije ukuntu uba ubona ibintu ukuntu mba mbona ibintu mani ikintu nabwira urubyiruko ya man like bakunda imana urumva imana ni byose ntibistresse like usanga urubyiruko nowadays man dufite depression yo gutekereza man ejo nzaba meze gute ese ngibi nzabigeraho se nzatunga imodoka nziza se nzagira nyine ugasanga you know umuntu nibyo ngibyo ari kistress kino nabwira man musenga imana muyiharira imana like you know imana ni byose imana ni byose nicyo kintu nababwira none se gasa ukunda uwe muhanzi gute mu Rwanda bose ndabakunda nyine umuhanzi uvuga ati muhanzi arankoma uyu muhanzi no kuvuga ngo iyo bitewe na mood yawe nziza cyangwa mbi iyo mvuze ngo ngiye kwicara ntuze numva indirimbo uyu muhanzi ndo mu playing rero ngiye nago mvuga ngo nkunda ngo umuhanzi ngo cyangwa ngo iki ahubwo ngiye nkunda ibintu by'umuntu akora tu agakora nk'ikintu nyine kuburyo ashobora gukora ikintu nkajya mu rukundo n'iki kintu yakoze ya ariko ngiye nkunda yago mana nkunda yago byatari yarayasohoye indirimbo yitwa ngo my love my love ya yago yakoreye mana i Musanze
Musanze mu Kinigi ngewe nize Musanze muri IPRS yarara boros ndaz none iri kureba video kabona no nahantu nyine wosuzi na enjoying gato like ndamukunda nyine ngunda personal man nange yago ndamukunda ariko mbaza ngo yagikina umukundira yago akabantu sibanseke sibyo yago agikora kuri televiziyo TV10 nigaga muri Olive uri kumva none umfite ikintu twataga saa 8 kandi show yawe tanyaga saa 8 n'igice ndakeka Niba mbyibuka neza. Nataga ndi kwiruka mbaza mwego namukondira giti kora ko nesa kagagahita ryamaza. Nari kagakarukara ngo bagagabuka suko kumana we. Kunesa kagagahita ryamuhasa. Noneho ikindi kintu cyago cyankomye nakunze kunameze. Agitangira umuziki abantu barabikunza aririmba su wejo ngaririmbye ubuzima bwe. Nyuma akomeje ugasanga umuntu cyane cyane kuri Twitter burangiye Twitter narwo nyikoresha. Nange nago nyikoresha Twitter. Nago nyikoresha pe. Ariko nyine none gano post ndikora WhatsApp ngo kugira ngo ngimvura yirirwe iri kukunyagira. Ah ngo kugira ngo usubirane n'umu ex ari kugira ngo wumve indirimbo za yago. Wabigenza gute? Can you imagine uri gukora ikintu ni cyiza cyangwa senda uri no gushora amafaranga ariko ugasanga abantu kuntu bari kugifata. Oya man none se umva ngo ubwire namunere gukora ibintu ngo akundwe n'abantu bose. Kandi you know yago ejo wundi ngiye ngunda kumukurikirana bya tarari komanda ejo wundi yarari muri radio Rwanda mu ruga rw'imikino and then captain w'ikipe y'igihugu ya vole abakobwa ejo aramaze semana ngo yongeje gute gukora umuziki yago yaramubwiye nyine like ngo yarafite inzozi zo gukora uyu muziki kuva na kera abona urumva abona gukora umuziki bisabaga akana bisaba amafaranga aravuga ati none reka amasaringe wenda muri ibi ngibi amafaranga buke ngo yabonye ngo akoramo like music none hari ikintu abantu batazi nkanjye nk'urugero tu iyo uri gukora like ikintu ukunda mani kiguha ibyishimo cyane niyo wakumva like abantu baguca intege bangana gute ntago nyine ntago nta nubwo byumva tu kubera ko stiri uri gukora cya kintu nyine ubumva wishimye tu yarabwiye ati ngewe iyo ndi gukora umuziki mba numva nishimye urumva rero ntago wabuze umuntu ibyishimo byiwe nimba nk'uko umuntu avuga ati ngewe iyo nasinze mba numva nishimye nawe rero yari gukora umuziki aba yumva yishimye kandi mani He's a good singer. Bya. Bya tari. Bya. Okay. Noneho nge ikintu cyangomye kuri yago. Nuko abantu bamuciye intege bakamubuza nyine gukora ibintu byinshi nakunda. Ariko like agakomeza. Noneho ahubwo akanarushaho gukora cyane. Nge burankunda umuntu udacika nyine intege ngavuyumve arabyanze ngo ibintu ndikora ari kubyanga yagura ndamukurikira cyane nkunda n'ama interviews yiwe ariko cyane cyane umuziki sha arawukunda pe arawukunda kuko niba ga hostinze nk'umuhanzi bari kuganira yahitaga aririmba indirimbo ziwe zose sinzi niba arakundaga kubireba ya arakunda kuririmba bya waturirimba indirimbo ya gukunda ngeze ndu muri iri ndirimbo okay indirimbo ya iyo yo yari yo ndagize raporo zo nyine like ajya gukora nka dance or tumeze ukunda actually impamvu nkunda yago nyine nkunda nyine like imiziki akora urumva no actually nyine imeze nka ijya kumera nka dance kandi nge nikundira nyine imiziki nyine imeze kuri Nira yushaye nayo ni nziza niriya yakoze na mutipe mu Nigeria witwa Twandera Ketchup Eh Ketchup Eh Umva nange andi mbara nkumye fu ndabikunda ariko nkunda abahanzi benshi mwane mu Rwanda benshi bakabasigaye bakora ibara byiza ba Chris Easy ba Bruce Lee bose Ira ya Chris izina nuzana bwiza warimvije. Nuno indi borongiye mba nkubwira birenze nkunda ari ira bora ya Chris izina na nona mutipe uri ya ayi ndera uyo mu Burundi man kiriko. Bad man tinjaka kubaya. Nge nyine ni zira stire ni kunda. Nge umuntu akoze borongiye nkunda. Wazaduhaye akaririmbo. Ah kare. Kuririmba nayo. Ndasukura umugi nda. Umba ubugiga bizagiye ya cyaze ni sawo ubandumva tugiye guhuza ku kantu kajyanye n'indirimbo n'abahanzi
vibes zayo ndazemera nyine cyane. Nanjye yego nkunda vibes iyo nkunda kuno nyina nimereye tu. So Gasana wakoze. Wakoze hano ni mu rugo anytime waza tukiterera story. Ako nta so dushoje kuvuga we. Uturasoje. Eh? Nta kintu wibagiye kuvuga. Actually nine ndagushimira byatari man. It's a blessing guhura no mu content creator nkanje. I mean nkanje. Nkanje na. Eh. Ni cyagaciro byatari ibintu ukora. Murakoze cyane. Kandi turari kubashyigikira like anytime. Anere agapasi. Gasana wakoze Imana iguhereza umugisha. Kandi nukuri ko Imana warakoze ntagongoye. Imana se kuri umugisha uramike. Ngenda kujyana ushaka cyangwa ujyane kurya kuri restaurant. E kandi ujya restaurant man. Turajya kurya kuri restaurant. Nuko kujyana kuri restaurant. Ariko hari ahantu ewana ni heza. Bagira umuceri none. Hitwa Emerald Villa restaurant. Bagira pirao. Bagira umuceri ryoshye ni pirao burayi. Mvunya kaguru se. Yego. Uze ndatayagut. Ndagunda ku dropping. Okay, thank you so much. Fite moto guys, urusha. Zarandrofi. Oya, wapi? Wapi? Nabanye nda kuri moto yanjye. Urama ride ntago ari bon dropping. Eh, urandro. Ahubwo ni ngire ku dropping. Urandropping ayi ni cyangwa out. Gasana wakoze, Imana iguhe umugisha kandi mugende mu supporting YouTube channel yewe ni Derio Gasana, TikTok Derio Gasana na Instagram ni Derio Gasana. Afite content nziza acakavuye mu rukundo. Niba uri gukeka umukunzi wawe, uyu mutipe yagufasha mu buryo umwe cyangwa ubundi agacakavuye mu rukundo rwanyu. Abiyakira bakiyakira ko batari na urukundo rukomera mugakomeza mukiyubaka, urukundo ni rwiza. So guys, thank you for watching. Niba rwa mbere twa tubanye ntiwagirwe gukora subscribe. Hanyuma n'undi muntu wumva ushaka ko nzakuzanira byandike muri comment. Gasana, thank you. Utambwiye ushaka kuzatumira. Ahubwo wowe mbwira. Uzatumire Papa Judy man. Nzatumire Papa Judy. Papa Judy azabaganirize ryari. Arya ngo arebe. Areba gutyo. Okay, we out.